London rwose. Nibwo akiva Kayirara. Wongere umotive abakinnyi. Nabonye motivation ya Sadati iba ikenewe muri Rayon Sport. Cyane. Abo rero ni mu bayobozi nabashije kumenya, ariko hari abafana noneho Rayon Sport igiye kumanukana, ba bandi kabisa batize ikipe umurindi. Twihute ariko mwese muri Nyamukandagira. Bo Iminota y'imino tujyana. Ego, aba baragenda n'indege, aba twari tumaze kuvuga idélégation. Abandi rero barahaguruka n'imodoka saa 11, barahagurukira i Nyamirambo kuri Kigali Pele. Abafana. Abafana. Nabonye rwa ruganda rwateye inkunga abafana. Cyane. Iriya bisi nibo bayitanze. Bayobowe n'abantu babiri, bayobowe na Claude ndetse na Matici. Claude ni umuntu usanzwe ayobora abafana ba Rayon Sport Wawe ni ndetse na Imana. Claude Matici. disi we. Cyane. Abafana bari babasabye gutanga 50,000, Muvunyi akabongerera, ariko 22 nibo bashoboye gukontribuwa. Hanyuma Rayon Sport yavuze iti: "Bano bafana dusanzwe dufite bisiga amarangi, bano kabisa abafana bya hatari, bariya bavuze ngoma n'amavuvuzera." Yamanukanye abafana Ngo ni ba 60. Gacuma. Oya. Yego, abafana 60. Hari hakenewe byibura miliyoni 6 kugira ngo urugendo rwabo rushoboke, ubwo n'itike ibajyana Bari n'izabagabo. Abafana bakunda kugira na coffee break cyane. Bisaba kuba wikwije kugira ngo bajyane. N'ubundi itike ni 86,000 kugenda no kugaruka, nyine babara nka 14 ko bizagenda bibatunga mu nzira, barya n'ibindi. Ariko ibyo kubaho n'ubundi bababwira ati: "Mugireho mwitwaza yo kubaho, utabishoboye ntaze." Ubundi bambwira ko basabwa byura 25. Ariko harimo n'abagabo b'abakapo bavugaga bati: "Ba bandi tuzi abafana badafite uburyo ariko Ba bakunda gufana." Marayika bitwa ba Sitari ba Mubazane Gacuma tuzabamenya. ba Wanyanza ba bandi wa Mutaramu witwa Marayika n'abandi bose. Ya, umva rero ukuntu biteye. Skol, icyo Ruvuyanga yari avuze, muri miliyoni 6 zari zikenewe yatanze miliyoni 3 na 200, hanyuma Muvunyi ku giti cye atanga miliyoni 2 n'ibihumbi 800. Urugendo ruba ruruzuye. Ibyo yasezeranyije arabikoze, yaravuze ati: "Nzatera inkunga." Atanze miliyoni 2 na 800, Skol nayo 3 na 200. Aramanuka abafana 60, twari tumaze kubivuga. Aba bafana rero biteganyijwe ko bo bazagerayo ku munsi wo kuwa gatanu kare kare. Baragenda ryari se? Baragenda saa 11, ngo imodoka igomba kugenda neza neza rwose. Niba bagenda saa 11, ubwo bazagera kuwa gatanu. Ni iminsi 2 myiza. Cyane, ngo bagereyo baruhuke, ikipe igomba gukina ku munsi wo kuwa gatandatu. Ruvuyanga rero, abakinnyi basigaye harimo Ukoresha iminota Ganijuru. 2 ariko. Ego. Harimo Kuyate. Kuyate kubera ko nyine afite ikibazo cy'umugongo, urabizi, yaravunitse. cyagiye yaguye muri rigore. Harimo Pascal wa mwana. Petit. Petit Skoro. Kuyate ngo yararangariye abakobwa barwanaga. Niko bamwe babivuga. Harimo Fall Ngagne. Bose ntiwabarangarira. Nawe ntabwo ahari. Hakabamo ndetse na Asumani wavunitse. Nabonye Sumani yagize nyine n'ubutumwa abakunzi ba Rayon Sport. Yego. Ubwo urumva rero niba ijyanye abakinnyi 22, isanganywe 27, batanu basigaye nabo: Ganijuru, Kuyate, Pascal, Fall Ngagne ndetse na Asumani. No, uwasigaye kubera sélection ni Ganijuru na Pascal. Badafite ibibazo nyine. Abandi ni ibibazo Babuze by'uburwayi. sélection y'umutoza. Abandi ni ibibazo by'uburwayi. Icyo mbaza ko Ubundi ko nabo wazajyanye amabaga atatu azagumayo. Mwihorere ibyo. Mwihorere. Bireke. Uwo bita Emery Bayisenge yakoze imyitozo guhera ku wa mbere. Emery ni urwembe, twavuganye arambwira ati: Keretse coach atanshyize muri 11." No kuri Naho match ubundi no kuri match ya Singida ibanza yega yashakaga gukina. Ifiti natera ubu ndi tayari cyane. Emery kabisa imyitozo yose ibiri ishize yarayikoze neza cyane, 100%. Noneho nabwiye Robin Timbariza Abedi Lokando. Uri tayari? Ameze ati Bigirimana Bedi Rokando. Abedi iyi myitozo ibiri bakoze mu Rwanda, kwa mbere no kwa kabiri, ntiyayikoze, ariko yamubwiye ati: "Imvune nari mfite y'imfundiko zandyaga ntabwo zikiri kundya." Aramubaza ati: "Ese ni painkillers, ni ibinini unywa biri gutuma utumva ububabare?" Atoya, twanze ko dukoresha ibyo by'ama painkillers, duhitamo ko byikiza mu buryo busanzwe nyine. Burya ni nabwo ubukize. Burya umubiri nyine iyo ushatsemo ibisubizo bakakumasa gusa, ariko bakareka uburibwe bukikuramo bidasabye kugenda bagutera inshinge cyangwa unywa ibintu by'ibinini. Abedi rero imfundiko ye ngo ntabwo iri kumurya. Baragerayo uyu munsi, ku munsi w'ejo bazakora imyitozo. Biteganyijwe ko azakora imyitozo ibiri, uwo kuwa kane no kuwa gatanu. Aravuga ati: "Nintumva ububabare nyine," buriya iyo utangiye gukina nk'iminota 30, 40, hari igihe hatoneka wenda ukumva biranze. Ati: "Nintumva ububabare nzaba ndi tayari gutanga ibyanjye byose, turebe yuko Rayon Sport yakuramo iyo bita Singida Big." Stars. Abareyo rero Ni Singida Black Ni Black Stars. Stars. Black Stars, sorry. Bagenda bahindura Bahindura izina. Ubwo rero nuko biteye urugendo muri rusange rwose. Ruvuyanga, turunyuzemo, ibindi byo mu kibuga Prime tuzabiha bihagaze bite? indi minsi. Bambwiye yuko ngo abakinnyi baganira na perezida akababwira prime, turi mu ba mbere bazabana na Rayon muri uru rugendo, nta kintu muzatuburana kugeza match ibaye n'agatsinda, nubwo ntayobora Radiyo Rwanda. Hari ibintu nanjye nzi gusoma ikirere mu myaka mike mpamaze, n'iyo match tuzayogeza. Ubwo dusozanye. Ibyo ndabibatangarije rwose. Dusozanye. Ntabwo urimo kwibeshya. Sinyiyobora, ariko hari ibintu nanjye ndeba nkabona bizikora. Hari ibintu ufite muri Hari control. ibintu mba nzi ko arase ubwo iyo ndayibahaye izacaho. Reka dusozanye Ushaka kurenza na iyi. Singida. Irahari, match irahari. Ubwo Singida ejo bakinnye match yabo ya shampiyona Ya ya mbere, shampiyona. batsinda KMC Ku kibuga ku cyayo. kibuga cyayo, bahise igitego kimwe Ari nacyo ku busa. kibuga bazakiraho Igitego cya Rayon. Anthony Trabi, ni wa mudefanseri muremure ukina na Maurice Chuku. Hanyuma Halid Aucho kapiteni niwe watowe nk'umukinnyi w'umukino. Man Nawe of the urabyumva, match. kugira ngo atorwe nka man of the match atasize igitego. Icyo nabonye ni uko abakinnyi bose umutoza Gamondi yari yababanjemo, baba 11 n'ubundi asanzwe abanzamo, Yari nibo yabashyizemo. yabanjemo, nta wavunitse, nta wagize cy'imvune. Basize igitego Bazaba kimwe ku bahari. busa. Kimwe ku busa, batangiranye atatu. Ni morale ikomeye cyane Iyo kuri ni Singida. Singida rero nayo Ku yiteretse. kibuga bazakiraho Rayon rwose. Bazakina saa 12 za Kigali, bizaba ari saa 1 za Tanzania, kuri KMC Stadium. Ni ikibuga cya tapis synthétique Kinondoni. nshyashya, itandukanye na Kigali Pele. Iyo ni nshyashya nk'uko mwayibonye kuri televiziyo ya APR ikiniraho. Yabereyeho CECAFA Kagame Cup, APR irahazi, yabereyeho n'umukino wa nyuma wa CECAFA Kagame Cup. Kariya kabuga bazaniganiranamo. Bana, Kariya kabuga bazicana. gatoya n'abafana, buriya nk'abafana rero si birajyanye. Abo bafana mirongo Bazaba itandatu benda rero, kuwuzura. abo bafana 60 nibajya hamwe bagafana, uzaba ugira ngo ni Rayon Sport yakiriye, kuko ni gato. Singida nta bafana igira, icyo cyababariye mugende mukizi. Very good. Yes, hanyuma rero mu